Hello, hello my people, guys, mumeze mute se? Nk'ibisanzwe ni Cardinal ugiye kubagezaho aya makuru agiye atandukanye avuga kuri Fata ku Mavuta. Fata ku Mavuta, nk'uko mubizi, yatawe muri yombi. Ubu ngubu RIB yatangiye kwegeranya dosiye igaragaza ibyaha Fata ku Mavuta yagiye akora, aribyo tugiye kurebera hamwe mw'iki kiganiro cyangwa se mw'aya makuru atandukanye. RIB yagiye icukumbura, ikareba hirya no hino ku byaha yagiye akora. Ubu Fata ku Mavuta, ubu tuvugana, ari kuri sitasiyo ya RIB. Iyumvire icyaha cya mbere Fata ku Mavuta yakoze. Nkubita urushyi muri kino gitwe, ntaza kuvuga aya magambo, ndumva agiye kuza. Fata ku Mavuta turamuha last warning. Ni izina ry'Imana, ndakubwiza ukuri ko ntazongera kwitaba RIB bambwira ngo navuze umuhanzi. Nk'uko ubibona aho ngaho nk'iyo videwo, Fata ku Mavuta yari mu kiganiro ari kumwe n'uwo bita Jihadi. Fata ku Mavuta avuga ko atazongera kwitaba RIB imuhamagara ngo ni uko yavuze umuhanzi. Ibyo ngibyo Fata ku Mavuta niwe wabwitangarije ubwe, namwe muramubona. Nzajya mbireka, nzajya niryamira, bansanga iwanjye mu rugo, baze banyambike amapingu mu modokari yabo, nayo nyijyemo umunyenga banjyana. Ayiwe, ese koko Fata ku Mavuta ibintu yakoraga yabaga azi ibyo ari byo? Fata ku Mavuta, ikigaragaza ko ikosa cyangwa se ibyaha yabikoraga bizi neza, kuko urumva ko aho ngaho yahise yitangariza ngo njye nzabikora mbareke banjyane banshyiremo amapingu. Reka dukomeze twiyumvire ibyo RIB itanga. Undi wa 10 mu bakurikiranywe, mu bakekwaho, ni Uwimana Claudette. Nawe afite umwihariko kuba ari umukuru w'isibo, mutwarasibo wakodeshaga aba bantu aho ibi babikoraga mu nzu ye akodesha, bamuha n'amafaranga menshi aryumaho. Yumvire nawe koko. Gusa Fata ku Mavuta ntimumuseke cyangwa se kumucira akatari urutega, biriya nta muntu bitabaho, kuko ni benshi RIB ikomeje gukurikirana baba barabigizemo uruhare. Ariko hari ibintu bitangaje. Urwego rw'ubugenzacyaha rugenza ibyaha, aho umuntu yikubita ku gatuza akabikorera inkuru, akavuga ati: "Jyewe sinzitaba ruriya rwego", ndetse na mugenzi we Jihad. Iyumvire nawe koko, aho ni hahandi Fata ku Mavuta yikubise mu gatuza avuga ko atazitaba RIB. Ibyo ngibyo RIB byose yarabibonye. Birababaje cyane. Komeza wiyumve. Uzabakiriho Sipiriyani akamwogeza ati: "Bivuge sha." Ubu se bari hamwe? Niho mvuga ko rimwe abantu ba showbiz ntabwo muri abantu beza, ntimunakundana. Ni wa muheto ushuka umwambi. Ubu se bari hamwe ngo: "Bivuge sha"? Yo, ese koko Fata ku Mavuta yarashutswe cyangwa niwe wabikoze ubwe? Aho ngaho Jihadi yaramwoheje ngo abivuge, none umva ibyabaye. Aranabivuga koko pe. Ariko igitangaje, nako nta n'igitangaje kirimo, iperereza ryamukozweho ryasanze akoresha ikiyobyabwenge cya cannabis, urumogi, ku kigero cya 298, aho range iri normal ari hagati ya 0 na 20. Ewe we, ese koko Fata ku Mavuta yabikoreshwaga no kubera urwo rumogi yabaga yanyweye? Fata ku Mavuta yararengereye. Byanga byakunda yakoraga ibyo byaha yitwaje ko yanyweye urumogi cyangwa se ibyo biyobyabwenge yakoreshaga. Abantu nk'aba Turabasaba abantu nka bariya ko badakwiriye guhabwa platform. Hari n'abandi bantu ubona showbiz bagize amatiku kugurisha abantu. Urugero nka Fata ku Mavuta, turamuha last warning. Abo ngabo, nk'uko ubyumva, RIB yagerageje gushaka Fata ku Mavuta, imuha warning ya nyuma yo kutongera gukora kuri ibyo bintu. Nyamaze Fata ku Mavuta ntabwo yabyumvishije, kuko yarakomeje, ahubwo arabikora cyane mu buryo buteye ubwoba. Iyumvire na Turamuha last warning. Nibareke showbiz ibe showbiz, bareke. Showbiz kuyihanganisha n'abantu, gutuma ihangana n'abantu, guhanganisha ibice bibiri, kuko izi showbiz nako izi social media, araza akafata umwe akamubwira ibi, akajya ku wundi akavuga ngo kanaka nawe yavuze ibi. Aho urumva ko yari yamuhaye warning ya nyuma, avuga ngo mureke showbiz ibe showbiz, ibintu byo guhanganisha abantu mubivemo. Icyo nicyo cyafata ku mavuta aregwa cyane cyane. Buriya Fata ku mavuta. Wiyita ngo nifata ku mavuta. Fata ku mavuta niwe muvugizi. Ubu uyu munsi Niwe rero ubyigira. ibya Fata ku mavuta tubivanyeho, witwa Fata ku muvumo. Aho KNC byaramurenze, ahita amuhindura izina riteye ubwoba. Ibyo turabiciye, muranyumva neza? Guhera uno munsi nta nubwo witwa Fata ku mavuta, witwa Fata ku muvumo. Ubwo turamuvuma. Kuko nawe turakuvuma. Komeza.